Boss Kabutura. Stay in touch. Uyu munsi kuri Boss Kabutura, mu gice cyacu twahariye icy'ubuzima, turaza kuganira ku ndwara kuri ubu ngubu yugarije benshi, ndetse n'imibare y'abantu igenda ifata, igenda izamuka umunsi ku munsi. Iyo ngiyo rero nta yindi, ni indwara yitwa kanseri y'urwagashya cyangwa se pancreatic cancer. Iyi ngiyi akaba ari indwara iri kugenda yataka benshi benshi mu ngeri zigiye zitandukanye, dore ko no mu gihugu cyacu imibare y'abo iyi ndwara ifata igenda yiyongera. Stay in touch. The baddest breaking news. Iyi ndwara rero nta kindi ngiye kuyikubwiraho kidasanzwe usibye kuguha zimwe muri tips ushobora wenda kwifashisha kugira ngo nyamuneka iyi ndwara itazabasha kukwata.